misiyo y'itorero ni ukubwira abanyabyaha yuko Yesu agira neza, ni ukuvuga imbabazi z'Imana, ni ukwamamaza ubutumwa bwiza. Hirya y'ibyo ngibyo ni bizinesi dukora. Cyatumye Yesu ashinga itorero ni ukugira ngo ntamenye Yesu. Ndagira ngo tuganire ku itorero rya Yesu, atari minisiteri abantu bashinze. Ndashaka kuvuga ku itorero rya Yesu. Itorero ririmo ibyiciro bitatu. Itorero rishobora kubaho nka organizasiyo, Minovamu, ADPR, Zayoni. Iyo ni imiryango yashinzwe n'abantu. Hari itorero lokali, itorero ryo muri Efeso, itorero ry'i Kanombe, itorero ry'i Nyamirambo. Iyo ni itorero lokali. Hari itorero universeli cyangwa itorero rya Yesu ritagira izina. Ritagira izina. Ni itorero ni umubiri wa Yesu. Itorero ni umubiri wa Kristo. Uturi ingingo z'umubiri wa Yesu. Nagira ngo tuvuge ibintu biranga itorero rizima, ariko nifuza kubabwira Yesu. Mukamumenya neza, kubera ko nimumenya ukuri kuzaba batura. Kandi nitumenya ukuri, Yesu akagaruka mu itorero, abantu bazaza. Mubi ni itorero ryizera ivuka rya Yesu, ko yabyawe n'umugore akaba umuntu. Yesu yabaye umuntu, ibyo turabyizera nk'itorero. Niba utabyizera warayobye. Cya kabiri, twizera Yesu nk'umuntu ijana ku ijana, kandi akaba n'Imana ijana ku ijana. Niba utabyizera warayobye. Twizera urupfu n'izuka. Izuka, Yesu yarazutse, azuka afite umubiri utazongera gupfa, ariko Yesu yarazutse. Ibyo turabyizera. Niba utabyizera warayobye. Kandi twizera yuko Yesu yagiye mu ijuru, azagaruka gutwara itorero. Niba utabyizera warayobye. Nagira ngo mbabwire ngo itorero rigira doctrine cyangwa amahame y'imyizerere, rikagira discipline, rikagira na dogme cyangwa se imigenzo n'imihango. Abantu benshi doctrine ntago bayizi, amahame y'imyizerere. Cyokora bazi discipline. Iwacu twambara igitambaro, iwacu ntago twambara ipantaro, iwacu ntitwambara amaherena. Iyo ni discipline, ntago ari amahame y'imyizerere. Twayatandukaniraho, ariko doctrine yo, imyizerere ni ijambo ry'Imana. Itegeko nshinga ry'ijuru ni Bibiliya. Hanze ya Bibiliya ntago hari agakiza. Nikubwira ngo nagize ihishurirwa rirwanya Bibiliya, uzatoroke uhunge, kubera ko nzaba navangiwe. Dufite abantu mu rusengero bafite ubuhanuzi babubitse kure muri ajenda, ariko bw'ibinyoma, kubera ko biri hanze y'ibyanditswe. Mumenye aho agakiza gaturuka. Nagira ngo mbabwire, mwarasenze cyane, ariko mwagiye gutegera indege Nyabugogo. Nyabugogo haparika bisi. Hari ubwo abantu basenga, ariko bagasenga nabi. Yesu aravuze ngo murasaba ntimuhabwe, kubera ko musaba nabi. Y'abantu basenze nabi ntago Imana ibasubiza. Y'abantu basabye nabi ntago basubizwa. Yesu aravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo basenga Data by'ukuri bamusengera mu mwuka no mu kuri, kubera ko Data ashaka ko bene nawe rero bamusenga. Iyo dusenga tubwira Imana ijambo ryayo, ni ryo yumva. Tubwira Imana ngo waravuze, izakumva, kubera ko ijambo ryayo iraryumva, na Satani araryumva kandi araritinya. Satani yagerageje Yesu. Yesu arabwira ngo haranditswe ngo ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa, atungwa n'amagambo avuye mu kanwa k'Imana. Cyakora uzi indirimbo yubahiriza ikirokore, musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, kuko usabye ahabwa, nuko manza akingurirwa. Ufite ibyanditswe bingahe mu mutwe mbere yuko usenga? Ufite ibyanditswe bingahe muri wowe mbere y'uko usenga? Biravuga ngo ab'Iberoya bari beza, ntago bari nk'ab'iTesalonike. Bashakaga mu byanditswe uko bukeye n'uko bwije, kugira ngo bamenye ko ibyo intumwa zibwiriza ari ukuri. Mpamvu bagutuburiye. Dufite abagabo n'abagore mu itorero bambuwe ibyabo. Dufite abagore basambanyijwe n'abakobwa, basambanyijwe n'abitwa abahanuzi, kubera yuko batazi ibyanditswe. Ni gute umuntu avuga ngo ujye kanyarira uri umugore cyangwa uri umukobwa muri babiri, mujye kurarayo? Uretse kutigishwa no kutamenya ijambo ry'Imana, urumva utarayobye. Imana ntigira ahantu ituye mu isi. Dore ibintu byahamyaga Yesu. Icya mbere, ibyanditswe byera byaramuhamyaga kuva mu itangiriro kugera muri Maraki.
Icya kabiri ni abantu bari barabonye Yesu n'umwe zari zaramubonye. Icya gatatu ni imirimo n'ibitangaza byahamyaga Yesu. Ndashaka kuvuga ngo itorero rizima niyo rya buri bindi, ariko presence ya Yesu ni ngombwa mu itorero. Gukora k'umwuka w'Imana ni ngombwa aha hantu. Nicyo ngiye gusorezaho, nicyo tugiye gusengera. Yesu mu itorero rya mbere yari ahari, yaravuze ngo muzabaga bakumpamya i Yudaya n'i Samariya mugere ku mpera y'isi, ndi kumwe namwe. Uzi impamvu abantu babeshya bakaza hano bakabwiriza? Nuko Yesu adahari. Uzi impamvu abarozi baza mu rusengero bakigaragambya? Nuko Yesu adahari. Agira ngo dusenge. Uzi impamvu indwara zitagikira mu rusengero? Nuko umwuka w'Imana twamwirukanye. Mwanditse wa Pawulo yandikiye itorero ryo muri Efeso aribwira ngo ntimukababaze umwuka w'Imana, kuko umwuka wera uri muri mwebwe agira gute? Ararikira kandi aranena. Agira ngo dusenge. Nagira ngo mbabwire mwa barokore mwe, niyo mwasirimba buri wese yaje ari ipaki y'amandazi 20 mugakoza umutwe hariya, nta kintu cyakore ku mwuka w'Imana adahari. Niyo rudakemwa yabwiriza kuva saa moya za mu gitondo akageza izindi z'umugoroba, umwuka w'Imana adahari n'abasakuriza. Nagira ngo dusenge. Itorero rya mbere ryari ririmo Yesu muzima. Impamvu nta bubyutse, impamvu nta bantu baza mu rusengero, ntago baza kureba rudakemwa uko abwiriza, baza kureba Yesu. Muzi impamvu mu rusengero abantu bazanye utuntu tw'udukoryo kugira ngo abantu baze gukizwa, bagatanga biswi, bagatanga ibindi bintu kugira ngo abantu baze muri urwo rusengero. Nuko Yesu ubundi adahari. Yesu ahari ni uzana abantu. Nagira ngo dusenge. Mu itorero rya mbere Petero yarabwirije 3 kwebwe tumara umwaka nta muntu urakizwa. Ikintu kiranga itorero rizima rirakura. Nawe mutekereze igihe duherukira kubona umuntu wakijijwe ahagaze hano tumusengera. Niba hari ikintu gikwiye kubabaza itorero, ni ukubona karitsiye zitandukanye muri Kigali. Kwa gatanu navuye Nyarugenge niho nakoreye Mageragere, ndaza tugeze i Nyamirambo dusanga hari ambuteyaje. Twari kumwe n'umuntu w'umusirimu, twibaza ikintu cyabaye. Aratubwira ntabwo muzi ko uyu munsi se mu Biryogo uyu munsi ari ka Friday, abantu baraparitse batangiye weekend. Uyu ni umunsi w'umwami twaje mu rusengero. Ariko nagira ngo mbabwire, Yesu yaravuze ngo mubwire nyir'ibisarurwa yohereza abasaruzi, kuko umurima w'Imana ureze. Nubona wicaye mu rusengero usenga, ntukabifate nk'ibintu bisanzwe. Hari abantu babyifuza byananiye, hari abagore basinda hariya haruguru ku gisimenti bakabambika imyenda polisi ikabatwara batazi bafite abagabo. Ubona waje mu rusengero wizanye ukavuga ataha uyifata nk'ibintu bisanzwe, nubwo hari bitaraba, ariko ibyo byonyine byishimira Yesu. Hanyuma nubona hari urubyiruko Satani atwaza igitugu, ntukaryame ngo usinzire, ntukaryame ngo usinzire. Ni kumwe n'uyu mu gitabo yaririmbye, hari bene wanyu batari bamenya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo twongere umwanya wo gusenga muri twebwe dusengera itorero. Niba mushaka kugira ngo tuganire ku itorero rizima, itorero abantu baryigishije nabi, dutekereza ubwinshi bw'abantu bicaye mu cyumba mu nkuta enye barimo guhimbaza, baparitse imodoka nyinshi hanze, bafite ukuntu bameze, bafite ibyo bafite, bari aho barimo kubyina indirimbo nka zimwe twaririmbaga kera ngo tuzaribatira abanyabyaha munsi y'ibirenge byacu. Harimo ba data, harimo ba mama, harimo bene wacu, tukarimo ngo tuzaribatira munsi y'ibirenge byacu. Indirimbo iri hanze y'ibyanditswe byera, ntabwo yari indirimbo iri mu ijambo ry'Imana. Abantu b'Imana, niba hari ikintu gikwiriye kubariza, nuko abantu b'Imana barimo kurimbuka. Gitwaza araririmbye, aravuga ngo ararira abanyamurenge bene wabo. Ni indirimbo yaririmbye, yaririmbaga abantu uburyo bagiye bananirana, aririmbira abantu batandukanye. Aravuga ngo yashyizemo amazina y'abantu batandukanye, avuga ukuntu abagabo, avuga abagore, avugamo abantu batandukanye. Ariko agace nshaka k'indirimbo karavuga ngo ndaririra bene wacu batari bamenya Yesu. Nagira ngo tuganire ku nshingano z'itorero. Iri torero mwicayemo rifite inshingano
cyangwa rifite moto cyangwa se siroga cyangwa se umutwe ushingiweho n'itorero uravuga ngo mujye mu mahanga yose mubwiriza abaremwe bose ubutumwa bwiza abazemera muzaba batize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera kandi mubigisha kwitana ryo nasembabwiye byose ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi. Ayo magambo yavuzwe na Yesu muri Matayo 28 murongo wa 18 kugera kuri 20 abongereza bawita Great Commission cyangwa inshingano ikomeye mu Kinyarwanda. Yesu yasigiye itorero niba utayirimo uri hanze ya misiyo y'itorero. Misiyo y'itorero ni ukubwira abanyabyaha yuko Yesu agira neza, ni ukuvuga imbabazi z'Imana, ni ukwamamaza ubutumwa bwiza. Hirya y'ibyo ngibyo ni business dukora. Cyatumye Yesu ashinga itorero ni ukugira ngo abantu bamenye Yesu. Ibindi ni business urimo kwikorera, urimo gucuruza ibya Yesu byarabunguye. Ngira ngo tuvuge ku biranga itorero rizima. Turaganira ku gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kigizwe n'ibice 28. Cyanditswe n'umugabo witwa Dr. Luka, yanditse ubutumwa bwiza bwa Luka, avuga ku nkuru za Yesu. Luka yanditse iki gitabo niba mu bantu banditse ubutumwa bwiza. Luka niwe munyamahanga urimo n'umugiriki, yari muganga cyangwa se dokiteri. Nusoma Abagalatiya, Pawulo yaravuze ngo nari kumwe na muganga Luka. Nushaka referanse y'ibyanditswe, yabanye na Pawulo aba mu itorero rya mbere Yerusalemu, naha makuru yayavanye. Yandika igitabo cy'ubutumwa bwiza, abwandikira umuntu witwa Theophile. Theophile bivuga inshuti y'Imana. Tizimana nagira ngo tuganire kuri aya magambo yo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Wayanditse nuwo ndaza kuvuga ibice birindwi byose. Gice cy'ibyakozwe n'intumwa byanditswe na Luka namuvuze gifite ibice 28, kigabanyijemo ibice bitatu. Kigabanyijemo igice cya mbere kugera ku cya karindwi, ni itorero rya mbere ryari Yerusalemu. Yesu yaravuze ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, muzahabwa wo kumpamya Yerusalemu n'i Yudaya n'i Samariya kugera ku mpera y'isi. N'iki gitabo Luka cyandika nuko yakigabanyije igice cya mbere kugera kuri karindwi, ni itorero muri Yerusalemu. Turaza kubiganiraho umunani kugera kuri 12, ni itorero Yudaya n'i Samariya. 13 kugera kuri 28, ni itorero kugera ku mpera y'isi. Ni ingendo eshatu zivuga butumwa Pawulo yakoze, niyo structure y'iki gitabo tugiye kuganiraho. Kwezi kwa cyenda tuzaganira ku gitabo ku itorero, nicyo nshaka kwibandaho nkakivugaho. Nagira ngo mbabwire hari ikintu gishishikaje umutima rudakemwa, ari uko abantu babigihumbi. Niba ufite ikibazo cy'uko intebe zirimo ubusa, aya musore for you. Hagari cyo kimbabaje njyewe nuko babiri bahari batujuje ibiranga itorero rizima. Mbasobanurira impamvu. Itorero Yesu yari afite ryarimo abantu 12 n'umwigisha wa 13, biba muri universite imaramo imyaka 3.5. Ibana na Yesu araryigisha, aritoza kuri graduation, aribwira ngo ndagiye. Ndabona mwabifasha neza, muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, muzabaga bakumpamya i Yudaya n'i Samariya mugere ku mpera y'isi. Yesu amaze kugenda, iri torero Yesu yari amaze gutoza ku munsi wa Pentekoti, barabwirije bitatu birihana kubera ko Yesu yari ahari. Itorero ryari rizima, itorero rizima hari ibintu biriranga. Ndagira ngo tuganire ku itorero rya Yesu, atari minisiteri abantu bashinze. Ndashaka kuvuga ku itorero rya Yesu. Itorero ririmo ibyiciro bitatu. Itorero rishobora kubaho nka organizasiyo, Minovamu, ADPR, Zayoni. Iyo ni imiryango yashinzwe n'abantu. Hari itorero lokali, itorero ryo muri Efeso, itorero ry'i Kanombe, itorero ry'i Nyamirambo. Iyo ni itorero lokali. Hari n'itorero universeli cyangwa itorero rya Yesu ritagira izina. Ni itorero, ni umubiri wa Yesu. Itorero ni umubiri wa Kristo, uturi ingingo z'umubiri wa Yesu. Nagira ngo tuvuge ibintu biranga itorero rizima. Byambabaje, narazi ko nibuzane projekteri nkagira amashusho amwe namwe mbereka. Kwigishiza kuri projekteri mutagira ngo ni ukugira ngo mbereke ko nzi guprojeta.
nuko nifuza kubigisha nk'abanyeshuri bo muri kaminuza kugira ngo tube abantu bazi neza Yesu. Birumvikana baroko? Bazi neza ibyo twizera, bazi neza ibyo bizera, bakuze mu bya Yesu, bakuze mu ijambo ry'Imana, basenga bazi ibyo basenga, babwiriza bazi ibyo babwiriza, bakora bazi ibintu bakora, ku buryo wa perezida w'ubwami bw'ijuru wumva neza ijuru ryaryo. Ufite ikibazo cy'abantu baje mu rusengero, turabibwira abapasiteri, turivuga, turabibwira amashuri neza nkayababwira, nkababwira abana banjye ahantu biga, nkababwira ingendo nakoze, nkababwira icyumweru uko gishize kimeze, ariko Yesu kuri parupiti ntawe. Nushaka kumenya ibyanjye uzaze tuganire, ariko nifuza kubabwira Yesu. Nifuza kubabwira Yesu mukamumenya neza, kubera ko nimumenya ukuri kuzaba batura, kandi nitumenya ukuri Yesu akagaruka mu itorero abantu bazaza. Ntabwo dusengera kuri, ntabwo dusengera kuri, ntabwo dusenga amasaha agoye. Birumvikana? Ahubwo impumuro ya Kristo ntabwo ihari. Jya mwemera ukuri. Impumuro ya Kristo niyo idahari. Muzi abapfumu ahantu batura? Abapfumu batura kure, kandi abantu babasangayo bakabaha ikizami. Hari umupfumu utuye hakurya ku mpaka wa Kagitumba ku gasozi hejuru. Abantu baje kuraguza babaha ikizamini cyo kumanuka hasi ku mpaka bakavoma amazi bakazamuka bikoreye ikibindi. Baparitse Range Rover ukaza ikibindi, iyo wibeshye ntuzamuka ku gasozi ngo ugereyo. Indago ntuzibona, abona abapfumu. Nubaza abantu bajya kuraguza aho baraguza hose birabavuna. Ntabwo dutuye kure, ahubwo Yesu muri twebwe. Ukuntu tutacumetse neza, nagira ngo dusome iki gitabo rero, nabwiye ngo nzababarira inkuru nkeya mbabwire iby'ijuru. Nagira ngo dusome rwose, muzajya mwihangana, tuzajya dusoma ibyanditswe. Narabinginze, umuntu udafite amafaranga yo kugura Bibiliya, inkunga ya Bibiliya ndayimwemereye, ariko uraha mu rusengero njyewe nkikuyoboye nzagusomera Bibiliya. Abantu bakunda ko basoma igice cy'umurongo, mwihangane. Rudakemwe ntasoma igice cy'umurongo, tuzajya dusoma ibyanditswe. Twabonye Ezra yasomeye abantu ibyanditswe bava mu gitondo bagera ku manywa y'ihangwe bagisoma. Ibice by'imirongo byayobeje abantu, babitangisha basoma igice cy'umurongo. Reka dusome ibyakozwe n'intumwa. Ndaza gusoma nsimbuka, hanyuma arashaka kuvuga ku bintu biranga itorero rizima. Nimara kubivuga turaza gusenga. Reka tujye mu byakozwe n'intumwa. Ni page n'urupapuro rw'ijana na cumi n'icyenda. Ijana na cumi n'icyenda mu isezerano rishya. Mwahagera turaza gusoma twihute. Ibyo bice birindwi byose turabisoma nsimbuka, nsoma imirongo, hanyuma nze kugenda mvuga ibintu birindwi bigize itorero rizima. Nawe uze kureba, ndavuga itorero nkawe. Mbere yuko utekereza urusengero rwa Minevamu, witekereze. Minevamu ujye mureka kwitekereza mwihereho. Njye ndi muzima, nakwizera akaba muzima. Kwizera Yesu ashimwe cyane. Ndi muzima, nakwizera akaba muzima, na mwese ijya akaba muzima. Ubwo tuba turi itorero, tuba duhagije. Reka dusome. Yesu azamurwa mu ijuru, abigishwa basubira Yerusalemu. Teofile we, muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranije, azitegekesha umwuka wera. Amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, ati ahubwo murindire ibyo Data yabasezeranije, ibyo nababwiye. Kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirisha umwuka wera. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese mwami iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa iby'ibihe Data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzabagabo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa, bakimureba igicu kiramukingiriza.
bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera barabaza bati yemwe abagabo bigarirayo n'iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru Yesu bakuwemo aza akazamurwa mu ijuru azaza atyo nkuko mumubonye ajya mu ijuru amen nagira ngo tujye mu bice bitatu ibice bitatu urongo wa mbere haranditse ngo nuko Petero na Yohana barazamukaga bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga ari cyo saa cyenda hariho umuntu wavutse arema ibirenge yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza kugira ngo asabiriza abinjira mu rusengero abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero arabasaba ngo bamuhe Petero na Yohana baramutumbira Petero aramubwira tuturebe abita hagira ngo hari icyo bamuha Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfite ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguru kugende maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa uwo mwanya ibirenge bye n'ubugomba mbari birakomera arabandaduka arahagarara aratambuka yinjirana nabo mu rusengero atambuka yitera hejuru ashima Imana abantu bose babona agenda ashima Imana baramumenya ko ariyo bajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza asabiriza ngo bamuhe barumirwa cyane batangazwa n'ibimubayeho tujye mu bice bine murongo wa 32 haravuga ngo uko abakristo ba mbere basangiraga ibyabo abizeye bose bahuzaga umutima n'inama kandi nta n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu ahubwo byose barabisangiraga kandi n'umwe azagiraga umwe zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya kuzuka k'umwami Yesu nuko rero ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba kuri bo bose nta mukene wabagamo kuko bari bafite amasambu bose cyangwa amazu babiguraga bakazana ibiguzi by'ibyo baguze bakabishyira intumwa nazo zikabigabanya abantu umuntu wese agahabwa icyakennye ibice bitanu umurongo wa mbere hari inkuru ivuga ngo ibyananiye na Safira murongo wa gatatu haravuga ngo Petero aramubaza ati Ananiya niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera ukisigariza igice cy'ibiguzi by'isambu ukifite ntiyari yawe kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe ubyigengaho niki cyatumye wigira inama yo gukora utyo si abantu beshye ahubwo n'Imana Imana niyo ubeshye Ananiya yabyumvise atyo aragwa umwuka urahera ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi nuko abasore barahaguruka baramukubira baramujyana baramuhamba murongo wa 14 nyamara abizeye umwami Yesu bakomezaga kubongerwaho abantu benshi babagabo n'abagore byatumaga bazana abarwayi mu nzira bakabashyira ku mariri no mu ngobyi kugira ngo Petero nahanyura nibura igicucu cye kigere kuri bamwe hateraniraga benshi bavuye no mu midugudu ihereranye n'i Yerusalemu bazanye abababazwa n'abadayimoni bose bagakizwa ibice bitandatu umurongo wa gatatu nuko bene data mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa abuzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uwo murimo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana murongo wa 7 nuko ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara umubare w'abigishwa ugwira cyane Yerusalemu abatambyi benshi bumvira uko kwizera umurongo wa 8 mutwamagana uvuga ngo abayuda bafata Stefano bamurega ibinyoma nibyo bice nashaka kuvugaho hepfo aravuga ngo Stefano yiregura mu bice 7 ibyo bice byose turaza kubivuga dusoreza aho ngaho nagira ngo tuganire ku biranga itoro rizima nshatse wabumba bibiliya cyangwa se ukayiga umuyibumbuye ukaza kugira aho uca umurongo ubishatse
itorero rizima navuze iki torero aricyo hari ijambo ntasomye rigaragara muri Luka ibice 18 murongo wa 10 Luka 18 Yesu yararimo kuvuga ku itorero yaravuze ngo itorero nzubaka amarembo y'ikuzimu ntagazari nyaganyeza yavuze ngo uri Petero kandi kuri urwo rutare nzubaka itorero amarembo y'ikuzimu ntagazanyaganyiza iryo torero ariko Yesu ntabwo yavugaga umubiri wa Petero yavugaga inyigisho n'ishurwa Petero yagize ry'uko Yesu ari umwami n'iryo yavugaga yuko umuntu ubase ku ijambo ry'Imana amarembo y'abadayimoni amarembo y'abarozi amarembo ya karande amarembo y'inyatsi ntagazanyaganyiza uwo muntu kubera ko yubatswe ku ibuye rikomeye ryitwa Yesu. Ikintu cya mbere cyarangaga itorero rizima rya Kristo cyangwa se itorero rizima ndashaka kuvuga ibiranga itorero rizima icyitegererezo cy'itorero rya mbere. Itorero rya mbere ritorero ry'intumwa n'abahanuzi ryari itorero rifite imyizerere mizima. Nusoma ibice 7 Stefano arimo kwiregura muzagisome igice kirekire cyane musome na Paul arimo kwiregura bose bafataga referanse ku mategeko ya Mose. Ntabwo babyukaga ngo bafate igice cy'umurongo. Stefano yiregura yahereye Imana ihamagara Aburahamu mukuru muri y'Abakarudaya asobanura ibyanditswe byera arazageza kuri Yesu ukuntu bamwishe bakamubamba ababwira ko n'ahandi ko harirwa ibyaha bituruka teretse ku musaraba honyine. Nagira ngo babwira ngo itorero rya Yesu ryugarijwe n'ubuyobe bukomeye cyane. Tugarirwa n'uyobe bubwira abantu ko batanga amafaranga ugakurwaho imivumo. Nta muvumo wakuvaho kubera ko batanze. Nta rivanaho umuvumo, nta heni vanaho umuvumo, nta isaka uvanaho umuvumo. Pasika yacu yarabonetse, ni Yesu Kristo yagiye Gorogota, birahagije rimwe gusa. Nzabivuga igihe cyose nzabahagarara imbere. Yesu niwe pasika w'itorero. Yesu niwe pasika, niwe mwana w'intama. Nagira ngo mbabwira ngo Isaka bababwira yagaragazaga Yesu. Isaka babwira gutanga ni Aburahamu yagira ngo agaragaze yuko igihe gikwiriye Imana izafata umwana w'ikinege amutanga kugira ngo ari mu isi bacungurwe. Dufite abantu bakomerekeye mu nsengero kubera ko itorero ryizera ibintu bipfuye. Nzafata umwanya wo kwigisha doktrine y'itorero ryivuga butumwa. Itorero ry'umwuka ryizera ibiki? Utekereje neza ugahagurutsa abantu wasanga murimo Aburahamu. Mu bintu itorero ryizera ivuka rya Yesu ko yabyawe n'umugore akaba umuntu. Yesu yabaye umuntu, ibyo turabyizera nk'itorero. Niba utabyizera warayobye. Cya kabiri, twizera Yesu nk'umuntu 100% kandi akaba n'Imana 100%. Niba utabyizera warayobye. Twizera urupfu n'izuka. Izuka, Yesu yarazutse, azuka afite umubiri utazongera gupfa, ariko Yesu yarazutse. Ibyo turabyizera. Niba utabyizera warayobye. Kandi twizera yuko Yesu yagiye mu ijuru azagaruka gutwara itorero. Niba utabyizera warayobye. Nagira ngo mbabwira ngo itorero rigira doctrine cyangwa amahame y'imyizerere, rikagira discipline, rikagira na dogme cyangwa se imigenzo n'imihango. Abantu benshi doctrine ntabwo bayizi, amahame y'imyizerere cyokora bazi discipline. Iwacu twambara igitambaro, iwacu ntabwo twambara ipantaro, iwacu ntitwambara amaherena. Iyo ni discipline, ntabwo ari amahame y'imyizerere. Twayatandukaniraho, ariko doctrine yo imyizerere ni ijambo ry'Imana. Itegeko nshinga ry'ijuru ni Bibiliya. Hanze ya Bibiliya ntabwo hari agakiza. Nikubwira ngo nagize ihishurirwa rirwanya Bibiliya, uzatoroke uhunge kubera ko nzaba navangiwe. Dufite abantu mu rusengero bafite ubuhanuzi babubitse kure muri ajenda ariko bw'ibinyoma kubera ko biri hanze y'ibyanditswe. Umuntu afite umugabo cyangwa afite umugore, baramubwiye ngo umugore wazapfa ngo Imana iguhe undi mugore. Ibyo nkabihanuriwe nanjye, biri hanze y'ibyanditswe byera. Ariko kuvuga ngo umugore wawe ni mubi cyangwa umugabo wawe, uzabaze Hoseya. Imana yambwiye ngo ugende ushake maraya. Aramushaka. Maraya ajya gusambana, undi agiye guhanura agarutse asanga umugore agiye gusambana, ajya gucyura Gomeri. Wowe yari ajya gusambana ugasanga yagiye gusambana, wamufashe. Iramubwira ngo ugende umucyure. Aramucyura. Arongera asubirayo. Imana wawe asubirayo umucyure. Kubera ko nanjye nacyuye Abisiraheli, we yari yabigukora. Ese ubwo abahanuzi baguhanurira buri hehe mu byanditswe? Buri hehe? Nagira ngo
ububi niba ari umusaraba uzawugeza igorogota nugera imbere y'Imana izaguhemba ko wihanganye kuza abantu bajya kanyara bakajya guhirika abagabo n'abagore torero umugore Imana yaguhaye cyangwa umugabo ukajya kanyarira bakamuhirika umuhanuzi akabihamya Imana izakubita inkoni zo kumva nagiye kumbabwire ngo impaka zose mu byo twizera zikemurwa na Bibiliya ikintu kitari muri Bibiliya ntuzakizere uzagihanura wese ntuzakivuga wese ntuzakizere kuko ni ubuyobe itorero rya mbere ryaririza ibyanditswe inama ya Yerusalemu uzasoma igice cya 15 tuzagisoma nituhagera batekereje uko abantu bazabona agakiza bateranye inama iyoborwa na Yakobo arangije baravuga ngo abanyamahanga ntibagomba gukebwa ahubwo bareke gusambana babatizwa mu izina ry'umwami bareke ibindi Imana nitanga agakiza mumenye agakiza gaturuka agira ngo mbabwire mwarasenze cyane ariko mwagiye gutegera indege nyabugogo yabugogo haparika bisi ariko abantu basenga ariko bagasenga nabi Yesu aravuze ngo murasaba nimuhahabwe kubera ko musaba nabi y'abantu basenze nabi ntago Imana ibasubiza y'abantu basabye nabi ntago basubizwa Yesu aravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo basenga data by'ukuri bamusangira mu mwuka no mukuri kubera ko data ashaka ko bana we bamusenga iyo dusenga tubwira Imana ijambo ryayo niryo yumva tubwira Imana ngo waravuze izakumva kubera ko ijambo ryayo raryumva na Satani araryumva kandi araritinya Satani yagerageje Yesu arabwira ngo haranditswe ngo ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa atungwa n'amagambo avuye mu kanwa k'Imana cyakora uzi indirimbo yubahiriza ikirokore musabe muzahabwa mukomange muzakingurirwa kuko usabye ahabwa n'ukomanza akingurirwa ufite ibyanditswe bingahe mu mutwe mbere yuko usenga ufite ibyanditswe bingahe muri wowe mbere yuko usenga biravuga ngo abiberoya bari beza ntago bari nk'abitesalonike bashakaga mu byanditswe uko bukeye n'uko bwije kugira ngo bamenye ko ibyo intumwa zibwiriza ari ukuri mpamvu bagutuburiye dufite abagabo n'abagore mu itorero bambuwe ibyabo dufite abagore basambanyijwe n'abakobwa basambanyijwe n'abitwa abahanuzi kubera yuko batazi ibyanditswe nigute umuntu avuga ngo mujye kanyarira uri umugore cyangwa uri umukobwa muri babiri mujye kurarayo uretse kutigishwa no kutamenya ijambo ry'Imana urumva utarayobye Imana ntigira hano ituye mu isi icyo kujya kanyarira bivuze cya kabiri itorero rya mbere cyangwa itorero rizima rigira ubumwe mu bice bine umurongo wa 32 haravuga ngo babaga hamwe mu mwanya umwe basangiraga ibyabo nta mukene wabagamo bagira ngo mbabwire ikibazo dufite mu itorero rya Kristo mwese ngwino hano mwese igena rudakemwa bose baparitse pick up hariya nubwo umwe aparitse bose baparitse z'akazi bashobora kujyana kuri K1 bakamucyaye kubera ko n'abantu bari mu cyiciro kimwe dufite insengero zirimo kirasi famiye kwa mwisige iyo rudakemwa kubera ko abana babo bashobora kujya gukina Teddy Gasi no mu rusengero basengera ahantu hamwe dufite abantu Imana yahaye umugisha babona ntago bakwirwa mu rusengero rwa Minevam bajya aho baparitse bajya aho abayobozi bene wabo bari njye mvuga ukuri mbaga nta kinya ntacyo nci iruhande kandi simbeshya kandi aho Imana yabahereye umugisha barahibagirwa baragenda birumvikana mwa barokore mwe dufite abantu mu rusengero bafite abantu badasuhuza ajya kwicarira bafite abantu badasuhuza mu rusengero bafite abo basuhuza n'abo basura itorero rya mbere nta mukene wabaga mu itorero dufite abantu bafite amagariderobe arimo imyenda yo muri 2002 na 2012 asanga ugura indi myenda waguze imyenda iva kuri mode utarayambara uracyayibitse kubera yuko uri umunyabugugu kandi abanyabugugu ntabwo bashobora kuzabona Imana ntabwo Imana yapfa kuguha umugisha ubitse ibintu abakene bari aho njye nabwiye umugore ngo twavanze ibintu garderobe ni yanjye nabwiye ngo garderobe ni yanjye sinzagurisha inzu yawe ariko garderobe yanjye ndavuga imyenda yanjye ndayitanga
nagiye mu kazi rimwe ahantu hamwe banyakira kubwiriza mu rusengero umbwirije mbona umuntu wambaye ipantaro ishitse imbere yanjye yambaye na kamambiri imyenda nari najyanye ya civil ndayimuhasigara n'iforume mu rukonjya mu iteranire ariko ndayitanga ntabwo ubutumwa tubwiriza ari ugufata mikoro abakene muturanye bakeneye kumenya Yesu abantu musenga na mufungure garderobe muha bakene eh dufite abantu bafite projet do kubaka mayataje tukagira nabo basohoye mu mazi y'ibihumbi 10 babuzaye bakodesha urajya mu ryande ukeneye kubaka etaje takora ufite undi muntu ku ruhande rwawe y'icumi bayimusohoyemo wasubije icyifuzo cy'abandi ko wagishobora nawe Imana ikazasubiza icyawe dufite ibyifuzo mu rusengero twebwe twasubiza mu mwanya w'Imana umuntu ufite icyifuzo cyo kuburara ntago nagisubiza ra zanye kiro kimwe cy'umuceri ntiyarya umuntu ari gusengera ipantarose rutate amafukaze muri garderobe ibaye yamukwira kayimuha ntago yakwambara yakwambara n'ukuri itoro rya mbere ryari rifite ubumwe uyu munsi dufite abantu mu rusengero bicara n'abaririmbana ariko batavugana itoro rya mbere ryari mu bumwe kandi icyo cyatumye Yesu yongera umubare w'abakizwa nagira ngo mbabwire torero nitutaba umwe muhebe ntabujutse buzaza hano tuzaburirimba dupfe hazindi generation ariko ubujutse ntago bwaza mu bantu badafite urukundo hagati yabo nagira ngo mbabwire cyatumye intumwa zitegereza iminsi 10 Yesu agiye mu ijuru murayizi Yesu yagiye mu ijuru babwira Petero batari kora wabaye umuntu wa fake wihakanye umwami birumvikana hagati yabo hari akirimo ibice ku buryo umwuka beri yaza Petero ntari gutinyuka kuvuga kuri Pentecote bamaze kwiyegeranya bakajya mu mwanya umwe ngo bari mu mwanya umwe bahuje iki umutima umwuka beri arabona aramanuka toro ry'i Korinto bararibwiye harimo ibice hari abantu ba Petero n'aba Paulo n'aba Apollo n'aba Yesu natwe turabafite hano ntagonze we gicurimo hari ikintu kimwe shimira Imana navuye muri misiyo dufite intambara hano murayizi namwe muvuye muri misiyo mu bintu nabwiye umutima wanjye mbere yuko nza nabwiye Imana ngo muri ibi bintu bihari nta muntu n'umwe ufite ikintu arwanira buri wese n'ishyaka afite ry'umurimo wawe ariko ndinde kugira uruhande njyaho ngo numve afashe uruhande mu kurwanira umurimo wawe nubona intambara yavutse uzagome ku ruhande rw'Imana abakobwa ba Serufehadi bagiye kuburana babwira Mose ngo data igihe abandi bagomaga yagiye mu ruhande rw'Imana ntabwo yagiye mu ruhande rw'abantu bagomye njye mwirinda kugoma intambara nizivuka ntambara nivuka ntuzagome twasomye ijambo ry'umuntu witwa Yowabu yabaye minisitiri w'ingabo ayobora ingabo za Isirayeli ariko igihe kimwe Dawidi agiye gupfa abwira Salomo ngo Yowabu agomba kuzapfa kubera ko yamennye amaraso ya Abuneri umugabo w'ingabo za Sawuli amena amaraso ya Amasa yica Abusalomu Dawidi urankanga Dawidi yigishije indirimbo y'umuheto indirimbo y'agahinda ashyira abantu mu cyunamo Sawuli yapfuye babaze beneta umuntu wanga n'umuntu kubangamiye wamugira mu masengesho tegera ngo tuvuge ukuri twe kwirukanka Dawidi yategetse indirimbo y'umuheto indirimbo y'agahinda bajya mu cyunamo cy'icumweru muri Israel nta gikorwa kubera ko Sawuli yapfuye kandi yabyumvise ari mu buhungiro aramuhunze niwo mubwiye ko yapfuye yaramwishe nabishe Abuneri yaramwishe Yowabu nabishe abahungu ba Sawuli yarabishe n'umuntu wishe Abusalomu wamwirukanye kuguma yaramwishe kubera ko ibintu byose yabonaga Satani yaravuga ngo ntabwo ari wowe ntuka ni Imana nagira ngo mbasabe umuntu nagukosereza jya ubona Satani nyuma yawamwoheje biragoye ariko tubisengera Imana ikindi kintu cyarangaga itorero rya mbere ndashaka gusimbuka nkaza kugera ahantu nibanda ni imiyoborere myiza mu bice bitandatu havutse impagarara mu itorero nk'uko muzi impagarara zivuka mu rusengero biravuga ngo abayuda bakigira iki batangira kwitotombera intumwa baravuga ngo abapfakazi bacu bacikanwa ku igerero rya buri munsi Petero aravuga ngo bagabo bene data ntago tuzareka kubwiriza ngo tujye kugabura imitsima mutoranye muri mwebwe abantu uzi umwuka wera binyangamugayo bashimwa bashyire kuri uyu murimo batoranya abantu barindwi harimo Stefano wabanje gupfa mu itorero yapfuye imbere y'abandi yari umuganura
nababwira ikosa twakoze nanjye nakoze. Iyo tugiye gushyira abakuru b'itorero turaba mwese igihe waparitse imodoka hariya batari inyangamugayo badashimwa batuzuye umwuka wera. Mu itorero rya mbere administrasiyo buri wese yari azi icyo ashinzwe yaravuze ngo ntabwo tuzareka kubwiriza, njye nzabwiriza ngo ni Petero ariko amafaranga ntabwo azandeba. Uyu munsi dufite abapasiteri b'abakontaburi n'abana b'abapasiteri aribo bashefu ba protokoli aribo babara amafaranga. Umugore wa pasiteri ni we adimini. Itorero rya mbere suko ryari rimeze. Itorero rya mbere bavuga butumwa bakoraga akazi ko kubwiriza k'uruhimbi ikiyo kikagira ba nyiracyo cyari cy'abadiyakoni. Amafaranga niyo abadiyakoni ntabwo ari ay'abapasiteri. Birumvikana Yesu yari umwadiminisitirateri yari afite umukontaburi witwa Yuda. Yesu ntiyahahaga. Yesu ntabwo yahahaga. Hahahaga Yuda. Mu itorero rya nyuma amafaranga niyaruta ijambo ry'Imana. Ni inyigisho nyinshi zibwirizwa hano nizana. Nagira ngo mbabwire ngo itorero kugira ngo rikure rikeneye administrasiyo. Buri wese akamenya icyo ashinzwe n'ahagarukira. Icyo ni icya mbere. Intumwa ababwiriza bakabwiriza abashinzwe administrasiyo n'amafaranga bakabikora. Abadiyakoni. Cya kabiri abadiyakoni ntabwo ari abantu batoraguwe kubera yuko ari bene wabo ba pasiteri. Imana ni impimbaraga. Imana ni impimbaraga ikabishoboza. Hari impinduka nzakora mu rusengero. Ni impimbaraga zo kubikora mu rusengero. Rwose. Nubwo twaba dukurikirana. Muzabaze umugore wanjye mu ntambara tugirana. Dupfa iby'urusengero ntabwo turapfa amafaranga. Tukora iby'urusengero turabipfa. Kuko mu miterere yanjye ibijyanye n'ijambo ry'Imana ntabwo tuca ku ruhande nuko biteye ntabwo turabipfa tukaza no mu rusengero twarakaranyije ariko ibijyanye n'ibyanditswe byera njye ntabwo njya mbica iruhande. Imana ni ishoboza rero nidushaka tuzagira abakuru b'itorero batanu cyangwa batatu utujije ibi bintu nzakuvana mugira ukarakundega ujye Burundi kundega baze bankureho ariko utujije ibyanditswe byera bivuga ntabwo uzakugira umukuru w'itorero kubera ko nicyo kisha itorero. Niyo mpamvu mbwiye ngo mubyaryishe nanjye ndimo kuko abo bantu njye wabashyizeho. Bibiliya yatubwiye ngo bari abantu bagomba kuba buzuye umwuka wera ari inyangamugayo bashimwa. Muzasome Pawulo yavuze ibintu biranga abapasiteri n'ababishopu 13. Kubwiriza birimo ni ikintu kimwe ni ukuntu sosiyete ikuze. Ariko namwe mutekereza abapasiteri dufite abaryamanye n'abakobwa babandi abaryamanye n'abagore babandi abibye abafite abanyamafuti ni bo bantu dufite bitwa abapasiteri. Ijambo ry'Imana riravuga muri Malaki ngo inama z'Uwiteka zishakirwa mu kanwa k'abatambyi. Birumvikana nagira ngo nibwire abakuru b'itorero bari aha dufite inshingano zigoye Imana izabitubaza ku munsi w'urubanza. Iyo mbonye tuje mu iterano dufite abakuru b'itorero 25 nkabona hari batatu njyewe kubabara narabikize nabirenzeho ariko ngira ubwoba nkibaza niba guhagarara ntabwo abakuru b'itorero ari abamambure ba guverinoma baza mu nama abakuru ba koperative ntibahinga umuceri ariko inama ya koperative yateranye baza kureba uko koperative iyobowe. Ntabwo abakuru b'itorero ari abashefu ba koperative ni abagaragu b'abandi. Ni abagaragu b'abandi. Niba hari inshingano baguhaye ukumva ntabwo zishoboye uzavuga uti ntabwo nzishoboye Imana itazanyikubitira. Administrasiyo irakomeye mu abantu b'Imana mwe mu bintu by'Imana kugira ngo bitere imbere. Nushaka kumenya administrasiyo uzasoma Abalewi uzasanga Imana ikunda administrasiyo uzasome kuva 35. Imana yavugaga ihema ukuntu rizubakwa yatanze detaye Imana yita kuri detaye ntibazakubeshya detaye Imana izitaho. Ndashaka kuvuga ku bindi bintu bibiri tugasenga. Itorero rya mbere ryaritegereje kugaruka kwa Yesu. Itorero rya nyuma ritegereje kugaruka kw'amasezerano. Mwese igihe bamubwiye ko azubaka inzu Nyarutarama Yesu yagaruka atagaruka ikintu abaza Imana ni ya nzu uzayubaka ryari. Udakemwa bamubwiye ko azaba promoted arabaza Imana ko batam promoting. Ariko itorero rya mbere ryabajije Yesu ngo iki nicyo gihe ugiye kugaruriramo ubwami bwawe. Pawulo abwira abakuru b'itorero yigisha i Tesalonike yarababwiye arababwira ngo abapfuye nibo bazabanza kuzuka natwe abazaba tukiriho nabo yishyizemo. Yari azi ko Yesu azaza n'abahari
ibihumbi bibiri birarangiye. Ariko Pawulo yakoreraga Yesu yaba itoro rya mbere basezeranaga basoje iteraniro baravuga ngo Yesu natagaruka ejo tuzateranira ibunaka. Urumvikanye ibyo mbabwiye? Yesu nararatagarutse ejo tuzateranira kwa Nkuranga mu itorero rya nyuma bya bindi Imana yakubwiye ntibirasohora. Ngira ngo mbabwire ngo isezerano rutirindi Imana yatanze yaravuze ngo ngiye gutegura aho nzaba namwe muzabiyo kwa data hariyo amazu menshi baruko kwa data hariyo amazu menshi kandi data arimo arategura kugira ngo ahari natwe tuzabiyo. Nagira ngo nkwinginge w'umudivantisti utari umunsi wa karindwi ugira ishyaka n'inyota byo kuzabona Yesu. Kindi kintu cyarangaga itorero rya mbere ryavugaga ubutumwa nababwiye ngo ivuga butumwa niyo nshingano y'itorero. Itorero rya mbere ryavugaga ubutumwa. Itorero rya mbere ryararenganye akarengane. Nagira ngo mbabwire mwa barokore mwe akarengane ni kimwe mu bintu byaranze itorero rya mbere. Itorero rizima riva rikagira rigira akarengane. Baho urugero Nkuranga ngwino hano. Nkuranga ashinzwe shimanira isosi, sibyo? Nkuranga ashinzwe shimanira isosi mu kigo hano hakurya Imasoro. Ubu ngubu bosi asabye umwe mu bakozi b'ikigo akorera ngo baryamane. Umukozi akabyanga. Bose agashaka kumwirukana Nkuranga akavuga toye umukozi ararengana. Nkuranga bamwirukana. Nkuranga yabazize iki? Yabazize akarengana ariko kubera iki? Kubera ko aburanira ukuri. Nagira ngo mbabwire ngo umuntu wese ushaka kuba umunyakuri muri iyi si witegura akarengana. Akarengana ni kimwe mu bintu byaranze itorero rya mbere. Ikindi kintu cyaranze itorero rya mbere ryarasengaga. Birumvikana. Bajya gutoranya Matiyasi ngo asimbura Yuda bagize gute? Barasenze. Mu nama ya Yerusalemu bagize gute? Barasenze. Urusoma Pawulo abeshyera ubuntu butangaje ubuzima bwa Pawulo bajya kumutoranya ngo abe intumwa. Barabanje barasenga umwuka baragira gute? Aravuga ngo mu ntoranyirize Pawulo na Barinaba bankorera umurimo mu itorero rya mbere. Umwuka w'Imana niwo ngezeho. Umwuka w'Imana yari ahari mu itorero rya mbere. Yesu yaragaragaraga mu itorero rya mbere. Itorero rya mbere ryari rifite imirimo n'ibitangaza bigaragaza ko ari itorero rya Yesu. Muri Antiyokiya niho batangiye kwitwa abakirisito kubera ko babonye ko basa na Yesu. Twasomye ijambo mu bice bitatu. Umurongo wa mbere hari ikiraba nk'uko nawe waje mu rusengero kiraza cyicara ku irembo ryitwa ryiza. Ni irembo ryari ritatse imiringa ryari ryarubatswe n'umwami Salomo ryari ryarasanwe n'umwami Herode. Ryanyuragamo abanyakubahwa mu rusengero banyakubahwa mu nsengero bahozeho ntabwo ari uyu munsi banyakubahwa naho banyuraga. Intumwa ziraza zinyura mu irembo rya VIP zinjiye mu rusengero. Ikirema kiravuga kitabaga bambaye neza bampa. Ariko Pawulo aravuga ngo amafaranga ntago tuyafite ariko hari icyo dufite. Wowe ufite iki? Ufite iki? Aramubwira ngo icyo afite kiruta amafaranga. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti gira gute? Haguruka ugira gute? Ugende. Mu itorero rya mbere Yesu yari ahari. Dore ibintu byahamyaga Yesu icya mbere. Ibyanditswe byera byaramuhamyaga kuva mu itangiriro kugera muri Malaki. Icya kabiri ni abantu bari barabonye Yesu n'umwe zari zaramubonye. Icya gatatu ni imirimo n'ibitangaza byahamyaga Yesu. Ndashaka kuvuga ngo itorero rizima niyo rya buri bindi ariko presence ya Yesu ni ngombwa mu itorero. Gukora k'umwuka w'Imana ni ngombwa aha hantu. Nicyo ngiye gusorezaho, nicyo tugiye gusengera. Yesu mu itorero rya mbere yari ahari. Yaravuze ngo muzabagabo bakumpamya i Yudaya n'i Samariya mugere ku mpera y'isi ndi kumwe namwe. Itorero rya mbere barambikaga ibi abarambi bashyiraga abarwayi hano aha ku muryango. Petero yahanye igicucu cya Petero cya ibihumbi bitanu ntabwo wabirambikaho ikiganza. Ariko igicucu cya Petero cyageraga gute? Cyakizaga abarwayi kubera ko umwuka w'Imana yari mu rusengero. Uzi impamvu abantu batubuye urusengero abantu barukozemo ibyo bashaka? Umwuka w'Imana ntahari. Umugabo witwa Sitefano bamuteye amabuye aravuga ngo mbonye mu ijuru mbona Yesu, mbona ijuru rikinguye kubera ko yari yuzuye umwuka w'Imana n'ubuntu bw'Imana. Umugabo witwa Ananiya na Safira nibwira ntaho ajya bakandagira hano ku ruhimbi. Ananiya na Safira yari kupuri aravuga ngo bagurishe ibyabo bazane ku birenge by'intumwa. Hanyuma Ananiya aragenda agurisha isambu agabanyaho ibiguzi arangije areteta araza. Ahageze baramubaza ngo aya niyo mafaranga wagurishije isambu? Aravuga ngo niyo. Aramubwira
ngo Satani aragushutse ubeshye umwuka w'Imana. Akimara kumva iryo jambo yari tereyitura hasi arapfa. Muzi impamvu itorero rya Kristo abantu bari Jose abarozi baza mu iteraniro n'abashitsi bakarizamo n'umusambanya akaza agahagarara akababwiriza nuko umwuka w'Imana adahari. Nagira ngo mbahe icyifuzo tugiye gusenga. Niyo waba uri ibindi ariko umuriro w'Imana dukeneye Pentecote itari yo muri ADPR. Dukeneye Pentecote, dukeneye ubyutse, dukeneye kongera kumva Imana mu buzima bwacu, dukeneye kongera kubona Imana ikora mu buzima bwacu. Nibyo ngiye gusobanura tugasenga. Itorero rya mbere, Yesu yari muzima, Yesu yari ahari, Yesu yaragendagendaga, Yesu yarakoraga. Dufite abantu barozwe bicaye mu rusengero. Njye ntanga ubuhamya, uyu muntu yarambabaje niyo mpamvu nkunda kumuvuga. Yavuye ku muryango w'urusengero Nyagatare arasara apfa ari umusazi. Mwese igera muzi, mama Kayisa aramuzi, n'abetengo aramuzi, na tonto kazi gashobora kuba muzi. Yari umudiyakoni mu rusengero rwa Nyagatare. Ibisazi byishe bene wabo bimusanga ku muryango w'urusengero yapfuye yambaye ubusa mu gihe wa Nyagatare. Uzi impamvu byashobotse? Nuko Yesu mu rusengero ntahari. Uzi impamvu abantu babeshya bakaza hano bakabwiriza? Nuko Yesu adahari. Uzi impamvu abarozi baza mu rusengero bakigaragambya? Nuko Yesu adahari. Agira ngo dusenge. Uzi impamvu indwara zitagikira mu rusengero? Nuko umwuka w'Imana twamwirukanye. Mwanditseho Pawulo yandikiye itorero ryo muri Efeso araribwira ngo ntimukababaze umwuka w'Imana, kuko umwuka wera uri muri mwebwe agera gute ararikira kandi aranena. Nagira ngo dusenge. Nagira ngo mbabwire mwa barokore mwe, niyo mwasirimba buri wese yaje ari ipaki y'amandazi 20 mugakoza umutwe hariya, nta kintu cyakoreka umwuka w'Imana adahari. Iyo rudakemwa yabwiriza kuva saa moya za mu gitondo akageza izindi z'umugoroba, umwuka w'Imana adahari, n'abasakuriza. Kugira ngo dusenge, itorero rya mbere ryari ririmo Yesu muzima. Impamvu nta bubyutse, impamvu nta bantu baza mu rusengero, ntabwo baza kureba rudakemwa uko abwiriza, baza kureba Yesu. Muzi impamvu mu rusengero abantu bazanye utuntu tw'udukoryo kugira ngo abantu baze gukizwa, bagatanga biswi, bagatanga ibindi bintu kugira ngo abantu baze muri urwo rusengero. Nuko Yesu ubundi adahari. Yesu ahari ni uzana abantu. Agira ngo dusenge. Mu itorero rya mbere Petero yarabwirije bitatu birihana. Twebwe tumara umwaka nta muntu urakizwa. Ikintu kiranga itorero rizima rirakura. Nawe mutekereze igihe duherukira kubona umuntu wakijijwe ahagaze hano tumusengera. Hari uwo muherukara? Adimi hari umuntu uheruka kwandika mushyashya wakijijwe? Ni ikibazo gikomeye. Kandi tuzana abashinzwe ivugabutumwa, departement nini cyane. Nta muntu urakizwa mu mwaka urarangiye. Tugiye gusoza umwaka nta muntu ukijijwe. Twikoreye evaluation twakihaye zero twese. Parafeirinze. Agira ngo dusenge. Agira ngo nkubaze. Ubundi ugeze wuzura umwuka wera? Ikibazo kigoye twerekanye kubaza. Wari wuzura umwuka wera? Ikibazo cya mbere. Cya kabiri. Niba wari wuzuye umwuka wera, aracyari muri wowe, aracyavugana nawe? Nari ndimo kuvuga itorero rya mbere. Pawulo yahuye n'abigishwa ba Yohana arabaza ati mwahawe umwuka wera mukitangira kwizera. Baravuga ngo ntabwo tuzi yuko umwuka wera yaje. Abo mwabatijwe mu batizo kise ngo wa Yohana. Abantu benshi dufite n'abakuru b'itorero benshi n'abapasiteri benshi babatijwe mu batizo wa Yohana. Niyo mpamvu babwira abantu ko umwuka wera, kuzura umwuka wera ari akavuyo. Tugiye gusenga. Urihangana. Nagira ngo mbabwire ngo itorero rya mbere ryarasengaga. Ryagiraga amateraniro yo mu ngo, ryagiraga ivugabutumwa, ryagiraga amasengesho. Buri wa kane hano turasenga guhera saa mu gitondo turiyiriza tukageza nimugoroba tugahurira hano saa 11 n'igice kugera saa moya n'igice. Rudakemwa azajya aza wenyine, azajya asenga nk'aho mwese muhari. Ariko nagira ngo mbabwire ngo niba mukeneye ububyutse, ububyutse buva ku mavi. Naho ushaka gusoreza tugasenga. Reka mbabwire indwara eshatu itorero rirwaye kugira ngo nagomba kukigishaho. Ariko reka nkibabwire, nshaka kuzabura umwanya wo kukivuga. Satani afite strategy eshatu cyangwa enye yatereyemo abantu. Iyo nutanagaruka icyo kijyane. Strategy ya mbere ni ikintu cyitwa ibigeragezo birimo gutorora abantu kuri Yesu bakajya kuraguza. Dufite abantu basizwe amavuta mu byumba bababeshya ko yavuye muri Isiraheli ariko ariho imyuka mibi.
ntago natinya kwivuga ko dufite abantu mu nsengero bafite maji ari abapasiteri kizakubwira ko ari maji bazakubwira ibindi ariko icyaha ntago bazakivuga nujya mu rusengero bakavuga ibindi cyaha bakakihorera ushate wahahunga kubera ko Yesu ahantu batavuga ku cyaha ntajya haba kubera ko si inshuti y'icyaha strategy ya kabiri satana akoresha n'abahanuzi b'ibinyoma dufite abantu bagushijwe n'abahanuzi b'ibinyoma strategy ya gatatu ariyo ntahura kuvuga n'ikintu cyitwa ibyaha umwami witwa Ahabu yagiye ku rugamba munyumve kubera ko ubyutse ntibwaze kintu akivuze agiye ku rugamba bica 22 bya Samweli by'abami ba mbere 34:35 yari iyoberanyije ariko umuntu arafora apfa kurasa biravuga ngo umwamburazo ufataho imyenda ihurira aravuga ngo ndarashwe umvane mu ntambara bamujyana iruhande biravuga ngo bamurindira mu igare ariko yari arimo kuva ku kirengarenga arapfa baramushyingura dufite abantu mu rusengero barimo kuva kubera ko satani yarabarashe kandi ikibazo ntabwo turimo kubatwara kwa muganga tubahanganiye mu nshingano tubahanganiye mu murimo ariko ku kirengarenga bazaducika kirengarenga bazapfa nagira ngo mbabwire satani ni umuhanga ubazi defo ya rudakemwa niya warayize najya kugutera ntaga azatera hambaye neza azarasa hi ibyuma bihurira kandi naharasa azagufatisha tugiye gusenga nagira ngo ubanzure bahantu ikote ryawe ridafunze neza kubera ko satani nakurasa ni hazarasa birumvikana nababwiye ngo ahabu barashe umwambi uraza wigendera uraza upima ahantu ibyuma bihurira uramwahuranya dufite abantu mu rusengero baheheta bakabyambariraho satani arabizi nawe munsi umwe azakurasa umwambi ufata uruhinja tukumva imageragere kubera ko urabizi neza ko wanze kubyihana dufite abantu b'abajura tubitse mu rusengero dufite abantu b'abanyamujinya tubitse mu rusengero banze kwihana umunsi umwe satani kubera ko abizi azakongoza utere mwene sikofe yiture hasi apfe bagukatire burundu kubera ko nawe urabizi ko hari ahantu ikote ridafunze neza agira ngo dusenge navugaga ibiranga itorero rizima mu bintu biranga icyaha ntago kibamo agira ngo mahaguruke dusenge Imana ibahe umugisha mahaguruke dusenge ntago ngira ngo usengere minivamu nubwo uyikunda nagira ngo wisengere narababwiye ngo ubyutse ntago buhera hano buhera igasogi ntibuhere mu rugo bugahera muri rudakemwa nagira ngo mpera aha nkubaze mu buzima bwawe umwambi satani azaguhigisha abanza ukunze ni icyaha kiba mu buzima bwawe nagira ngo nkubwire ngo nta bubyutse bwakunda niyo Petero yagusengera na Paulo akagusengera n'itorero rya mbere rikagusengera ryose kubera ko ufite icyaha wanze kwihana satani ntazagenda hari mu byanditswe byera hari abantu bitwa bene Sekewa birukanye dayimoni irabananira baza ngo muri bande Paulo turamuzi andi nagira ngo mbabwire ngo satani impamvu agukora deliverance ntikundi nuko afite icyumba aryamyemo kandi ntabwo Yesu yakimusohoramo niwe uzakimusohoramo nagira ngo mbwire umuntu wese uri aha ntabiciye iruhande ntishingiye igihe umaze mu rusengero nkubwire ngo warakomeretse kandi ubwo wakomeretse nutagigorogota ngo bagushyireho serumu ku kirengarenga uzapfa nagira ngo mbabwire ngo umwami yamuvana mu ntambara bakamuvura yari gukira ariko bamuhanganiye mu igare ahangana n'ababisha yakomeretse ku kirengarenga arapfa bantu muhanganye na satani mufite ibikomere ntabwo mwamubasha bantu musengera deliverance bantu musengera ububyutse mufite ibyaha mu mitima yanyu ntabwo byakunda baza usubira igorogota bakomore bagupfuka inguma bakudode bagushyiraho serumu amaraso yagushizemo nagira ngo dusenge ufite igihe gikomere mu mutima wawe navuze ngo satani arwanisha ibyaha arwanisha ibigeragezo
arwanisha ubuhanuzi bw'ibinyoma. Nkuko Imana nabyemera kuri 17 tuzabiganiraho, tuganire ku myuka y'ibinyoma, turebe umwami umwe rufite abahanuzi 400 bose bagahuza inama uwiteka ari ubikoze. Nagira ngo turambure ku biganza byacu dusenge. Turambure ku biganza byawe dusenge, ariko nagira ngo uhere ku kintu wumva mu mutima wawe cyatuma uyu munsi Imana itaturana nawe. Nagira ngo ari cyo uheraho. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru mu izina rya Kristo Yesu. Jambo ryawe ryatubwiye ibiranga itorero rizima. Turirebye neza, ntabwo twujuje ibisabwa. Icyambere muri twe twarakomeretse, twifitemo inkovu z'ibyaha bimeze nk'ubushya, niko ijambo ryawe rivuga. Ariko dutangira amateraniro, twabonye Yowabu yarakoze ibyaha, amenya ko nta handi abantu bahungira keretse ku mahembe y'icyotero. Senge y'umuntu wese uri mu iteraniro, wimenyeho intege nkeya, wimenyeho kamere, wimenyeho defo yatuma umwuka wadakorana mu buzima bwe. Jambo ryarambwira mu byakozwe n'intumwa 3:19 ngo twihane, duhindukire, umwuka wawe wabona ahahera akorera mu buzima bwacu. Nanjye ndakwinginze wa mana we, wowe uzi imitima yacu, wowe uzi ubuzima bwacu, wowe uzi ibyaha byacu, wowe watubariye ibyaha byacu. Intambara abantu bahanganye nazo z'ibyaha ni wowe uzizi Imana. Kamera ziri mu bantu ni wowe uzizi Imana. Ibitumye babasengera bikanga, icyatumye karande zitagenda, icyatumye inyatsi zitabavaho, ibyaha kamera iryamyemo, ibyaha kamera yihishamo, ibyaha bitumye babasengera ntibikunde banze kurekura. Mwami, shyira urusenda ku mabere y'ibyaha bonkaga, shyira urusenda ku mabere y'ibyaha ubacutse, shyira urusenda ku mabere y'ibyaha, shyira urusenda ku mabere y'ibyaha ucutse itorero, abasambanyi bari mu iteraniro, abahehesi bari mu iteraniro, abajura bari mu iteraniro, abanyamujinya bari mu iteraniro, abantu bangana bari mu iteraniro, mu izina rya Yesu. Mwami Imana, shyira urusenda kuri ibyo byaha, abasinzi bari mu iteraniro, ndasenze ngo mu izina rya Yesu, mwuka w'Imana ubohora, mwuka w'Imana ukiza, mbaraga zasuye Yesu zongera kwinjira mu buzima bwanyu mu izina rya Yesu. Mwami, agakiza waduhaye icya mbere kadukiza n'ibyaha, katadukijije ibyaha ntabwo twaba tukijijwe. Ndasenze ngo umuntu wese uri mu iteraniro ufite icyaha cyamubase, imbata y'icyaha iri mu iteraniro, mwuka w'Imana kubohore, mwuka w'Imana kubohore, jambo ry'Imana rikubohore, jambo ry'Imana rigukize. Mwami, dutegereje ububyutse, dutegereje kugendererwa nawe, dutegereje gusurwa nawe, dutegereje ububyutse warabo dusezeranyije. Ariko icya mbere kugira ngo ububyutse buze, turimo turakaraba, turimo turihana, turimo turihana, turimo turitunganya, turimo turiyunga nawe. Niyo mpamvu nsengera umuntu wese uri mu iteraniro ngo umwuka amutungire urutoki aho ikote ridafunze neza, amutungire urutoki aho Satani yanyura, amutungire urutoki byamuneshaga, amutungire urutoki byamutsindaga muri aya materaniro. Mwami, kugira ngo avane aha ngaha imbaraga zo kunesha, ajyane imbaraga zinesha ibyaha, ajyane imbaraga zinesha kamere, ajyane imbaraga zo gusa nawe, ajyane imbaraga z'umwuka wawe mu izina rya Yesu. Mwami, turi imbere yo kubaho kwawe, watubwiye ngo tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira. Hano hari abantu baturwa umubatizo wa Yohana batazi ko umwuka wera yaje, hano hari abantu baturwa mu mwuka wera ariko barazimye, ariko barazimye, ariko barazimye, ibicaniro byabo byarazimye, bavugaga mu ndimi byaragiye, barahanuraga byaragiye, bararotaga byaragiye, bakoraga ibitangaza byaragiye, jambo rizima ryaragiye mu buzima bwabo. Mana, nta bimenyetso byo gukora kwawe biri hagati muri twebwe, nta bimenyetso by'itorero rizima biri aha ngaha. Wa mana we, kigaragaza yuko hari nta murwayi waba mu iteraniro, nta ngumba yaba mu iteraniro, kigaragaza kuri mu iteraniro abatwazwa n'abatwazwa igitugu n'abadayimoni ntibaba mu iteraniro. Kandi njye nkwizera nk'Imana, uri mu iteraniro nta muntu wava mu iteraniro arwaye. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu, kubera ko wavuze ngo uko wari ejo n'uyu munsi ni kuri. Umuntu waje muri iri teraniro aboshye, umuntu waje muri iri teraniro afite intimba mu mutima, umuntu waje muri iri teraniro arushye, Mwami Yesu wigaragaze, warambwiye ngo icyo nzagusaba urimo urajya kwa Data uzagikora. Nanjye nzamuye iri teraniro rero ndarisabiye ngo umuntu wese uri mu iteraniro arwaye nakire, umuntu wese uri mu iteraniro afite intimba mu mutima, afite agahinda ko mu mutima kamubujije amahoro, kamubujije gusingira kugira neza kw'Imana, ndavuze ngo mu izina rya Yesu yakire kubohoka.
Mana yanjye abatwazwa igitugu n'abadayimoni, abatwazwa igitugu n'ibyaha, abatwazwa igitugu n'abadayimoni. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, mbaraga z'Imana zibabohore, mbaraga z'Imana zibakize, mbaraga z'umusaraba wa Yesu, mbaraga z'umusaraba wa Yesu, mbaraga z'umusaraba wa Yesu, zifate ku muntu wese uri muri gereza, uri muri gereza, yakire kubohoka, yakire kubohoka. Umunyagahindu uri mu iteraniro, umunyeni muri mu iteraniro, mbaraga z'Imana reka zigenda agende, mbaraga za mwami reka zigenda agende. Erega wa Mana impamvu tuvuga aya magambo nuko ubuzima bw'itorero rya mbere tubukeneye, ubuzima bw'itorero rya mbere tukeneye kongera kububona. Ubuzima bw'itorero rya mbere reka bwongere kugaruka. Ubuzima bw'itorero rya mbere, ubuzima bw'itorero risenga, ubuzima bw'itorero riterana, ubuzima bw'itorero rifite ubumwe, ubuzima bw'itorero rifite imiyoborere mizima, ubuzima bw'itorero rifite imiyoborere y'abantu bashyizweho nawe, abantu batowe nawe batatowe n'abantu, ubuzima bw'itorero ririmo imirimo n'ibitangaza, ubuzima bw'itorero ririmo ubuzima bw'ibitangaza ukora bitari ibituburano, abarwayi bakira bidatubuwe. Nibwo ubuzima turimo kurema muri iri teraniro, nibwo buzima turema, nibwo buzima turema. Mana sengeye umuntu wese waje aha ngaha, ukabagiye Yerusalemu bahuye n'umwuka wera, n'abageze aha kino gitondo, imbaraga z'umwuka wese zijyane nabo, imbaraga z'umwuka zibaherekeze, zibaherekeze mu ngo zabo, zirwane n'ibyabarwanyaga, zineshe ibyabaneshaga, zitsinde ibyabatsindaga, uburwayi, ibyaha, imivumo, karande n'intimba zose n'ibihombo byari mu by'abantu. Kuko umusaraba wawe Yesu waravuze ngo tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira, kandi waravuze ngo ni isezerano ryacu kugera ku mpera y'isi. Nsengeye umuntu utaruzura umwuka wera wese, ku mwuka we niyuzura ubuzima bwe, adeverise mu izina rya Kristo Yesu. Mana umuntu utaragira n'experience nawe yo kuzura imbaraga z'umwuka wawe, kuko umwuka wera niyo mahoro azatwara itorero, umwuka wera niyo mahoro azagurutsisha itorero, niyo mahoro azatwara itorero. Urakoze kuri Imana yacu. Uravuze ngo tuzahabwa imbaraga umwuka wera natumanukira, uravuze ngo tuzakurwa ku buretwa, kandi uburetwa buzamarwa no gusigwa. Hano hari abantu barwaye kandi amavuta iho muri bikomere, ndavuze ngo mu izina rya Yesu reka bakire ku bw'ayo mavuta. Hano hari abantu bakennye kandi amavuta azana ubukire, amavuta azana icyubahiro. Mana reka ayo mavuta yawe abafateho, amavuta atari igikotori atarerayo, ahubwo amavuta y'umwuka wera afate ku buzima bwabo. Abakoze bikanga, ibiganza bifata bigacikwa, ndavuze ngo mu izina rya Yesu amavuta y'umwuka w'Imana mu biganza byanyu mufate mukomeze. Ibyabacikaga ntibikongere kubacika, bizinesi zananiranye, akazi kananiranye, amafaranga yabananiye gucunga, mwuka w'Imana yinjire mu bwanyu, mwuka w'Imana yinjire mu butunzi bwanyu, ibitare byarashobotse bishoboke. Mana amavuta yawe afungura ingufuri zanze gufunguka. Hari abantu babitse amasezerano mu majenda, ayo wavuze we nk'Imana nasohore. Mana hari abantu bakoze biranga, imiryango ku buzima bw'abantu nifunguke mu izina rya Yesu. Mana abantu baririmbira inzugi zifunze bategereje kugira neza kwawe imyaka myinshi, muri iki gitondo ndabahanuriye ngo imiryango y'ubuzima bwabo nifunguke binjire muri Kanani. Abantu bariye Mana imyaka myinshi, ndavuze ngo mu izina rya Yesu nimwakire kwambuka Yorodani mugere Kanani, murye umwera w'igihugu, murye umwera w'igihugu, murye umwera w'igihugu mu izina rya Kristo Yesu. Amavuta y'Imana azana ubukire, amavuta y'Imana azana umugisha, amavuta y'Imana azana icyubahiro, amavuta y'Imana azana ubwiza, amavuta y'Imana azana ubwiza. Ubwiza bw'Imana bufateho, neza y'Imana ibabeho mu izina rya Yesu. Urakoze Mana yacu, dusoje iteraniro tugiye kugenda. Aba bantu bazanye ibyifuzo imbere yawe. Dutangira tubwiye ko twahungiye ahantu hakwiye guhungirwa, aho guhungirwa ni iwawe. Twabonye wabere ahungiye ku mahembe y'icyotero, twebwe amahembe yacu n'umusaraba niwo twahungiyeho. Rero Mana, umuntu wese waje imbere yawe hari ikigoye umutima we, icyifuzo yakuzanye imbere ugisubize. Ureme ishimwe kandi ureme amashimwe adapfundikanyije mu buzima bwacu. Mana ubwo tuzongera guhura tutishwe n'ibyaha, wararemye amashimwe mu buzima bwacu. Turimo kubona imirimo n'ibitangaza bikorerwa mu buzima bwacu, tuzagushima. Turimo kwiga igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ntabwo turimo kukiga nk'abantu biga teoloji, ahubwo turimo kureba inzira za kera dushakamo iyo twanyuramo. Nyura muri izo nzira wa Mana, uko abanaga n'itorero rya mbere ari kubana natwe,
twakoranaga na Petero n'itorero rya mbere ari kubana natwe ariko tugirira neza ariko dukoresha turakwemereye mana twakozwe n'isoni kuba nta muntu urakizwa kuva umwaka watangira kandi twitwa itorero rishinzwe ivuga butumwa twitwa ministeri ivuga butumwa tukaba nta muntu urakizwa wakozwe n'isoni ariko nsengiye umuntu wese ngo ahere ku mukozi wo mu rugo iwabo ahere kuri bene wabo abwirize ahere ku nshuti abwirize kandi udushoboze kuzana abantu iwawe udushoboze gutumira mana tugirire neza dukize ubugumba bwo mu mwuka twongere kubona abantu bakizwa twongere kubona abantu babatizwa twongere kubona abantu huzura imbaraga z'umwuka wera kukwera kuri ibyo biranga itorero urakoze jyana natwe ineza yawe n'ubuntu bwawe mana imbaraga zisumba uko twazibwira ziduherekeze mu buri iki cyumweru cyose twinjiyemo mu izina rya Kristo Yesu amen Imana ibahe umugisha ibagirire neza kugira neza kw'Imana kubane namwe muri iki cyumweru muzahahe muronke kandi ibyabuze bizaboneke ku bw'izina ryiza rya Yesu